inkuru mana, uri inkuru, uri inkuru mana, uri inkuru, imirimo y'amaboko yawe irahebuje, uri inkuru mana, uri inkuru, iki gitondo uri inkuru mwami, uri inkuru mana, uri inkuru, uri inkuru mana, uri inkuru, imirimo y'amaboko yawe irahebuje, uri inkuru mana, uri inkuru, uri inkuru mana, uri inkuru, uri inkuru mana, uri inkuru, imirimo y'amaboko yawe irahebuje, uri inkuru mana, uri inkuru, uri inkuru papa mana, uri inkuru wowe udusubizamo umwuka tugahumeka, uri inkuru wowe uvuze ngo tubeho twongeye kubaho, uri inkuru wowe uduhaye ubuzima muri iki gitondo, uri inkuru wowe utegetse bikemera, uri inkuru, uri inkuru, imirimo yawe turayibona, kuba turiho n'imirimo yawe, kuba tukibasha kuvuga n'imirimo yawe, kuba tukigenda n'imirimo yawe, kuba ubwenge bwacu bigikora n'imirimo yawe. Mwami turagushimiye, uri inkuru, uri Imana y'amaboko maremare, uri Imana ikomeye, uri Imana ishoboye, uri Imana igira neza, uri inkuru mana, uri inkuru, uri inkuru gitare, uri inkuru Elishadai, uri inkuru Elohim, uri inkuru mana nziza, mana itunganye, mana y'ububasha bwose, mana y'ubushobozi bwose, Imana y'urukundo, Imana ikiranuka, uri inkuru mwami, ni wowe mana yo kwizerwa, imirimo y'amaboko yawe turayibona, tuyibonesheje amaso yacu iki gitondo, byose n'ubuntu bwe bubiduhaye. Habwa icyubahiro, habwa icyubahiro Yesu, habwa icyubahiro mwami w'abami, habwa icyubahiro, ni wowe, habwa icyubahiro, uri inkuru, uri inkuru, ni wowe mana nzima, ni wowe mana nziza, ni wowe mana nta yindi mana iriho, uri inkuru mukiza, uri inkuru, haleluya, amen. Yesu ahabwa icyubahiro. Reka dusome ijambo ry'Imana uyu munsi, dusengeramo, tukaryirirwamo, tukarigendana, tukagumya kurizirikana, tukagumya kurisengeramo aho tuzaba turi hose, ngo dusenge ubudasiba. Aleluya. Abaroma 8 mu murongo wa 26 turageza ku wa 27 haravuga ngo, uko niko umwuka dufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminiho itavugwa, kandi irondora imitima izi ibyo umwuka atekereza, uko umwuka asabira bose nk'uko Imana ishaka. Amen, amen. Iri jambo ni ryiza, riraryoshye cyane, ngo uko niko umwuka wera dufasha mu ntege nke zacu. Umwuka wera twamuhawe. Yesu yaravuze ngo mbasigiye umwuka wera, ngo simbasize nk'imfubyi, ahubwo mbasigiye umwuka wera, ari we mufasha, ni umufasha udufasha. Umwuka wera ni umufasha twahawe. Iyi si Yesu yarayizeye yibayeho, atadusigiye umufasha umwuka wera ngo adufashe. Arabizi neza ko tutabishobora, arabizi neza ko hari aho twananirwa, arabizi neza ko mu mubiri w'umuntu harimo intege nke, ariko umwuka wera w'Imana adufasha gupfumura ibirere by'umwuka. Ngo umwuka ukurwaho n'umwuka, ijambo rikurwaho n'ijambo, ibintu nk'ibyo. Umwuka wera w'Imana rero aradufasha. Ngo uko niko umwuka wera dufasha mu ntege nke zacu. Kubera ko twambaye umubiri, hari intege nke ziri muri twe, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga. Umwuka wera kuko ava ku Mana, azi uko Imana ishaka, we asenga iby'Imana yifuza kuri twe. Ngo ariko umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminiho itavugwa. Iki gitondo bimenye, nta wundi muntu udusengera,
nta kudusabira kundi, nta handi tunyura, ni umwuka wera w'Imana udusabira. Bya bindi babandi bavuga ngo baraca ibunaka, reka ntibibaho, dore Bibiliya bisobanuye, ni umwuka wera w'Imana udusabira gusa. Mwene so yakwizerera akagusabira, nta kibazo, akagusengera, ariko nta handi duca umwuka wera w'Imana. N'uwo mwene so ugusengera yifashisha umwuka wera w'Imana. N'uwo mwene so ukwizereye yifashisha umwuka wera w'Imana. Nta handi binyura uretse umwuka wera w'Imana udusengera. Ngo nakunze ku murongo wa 27 ngo kandi irondora imitima izi by'umwuka wera atekereza, ngo kuko umwuka wera asabira abera nk'uko Imana ishaka. Umwuka wera wasenga muri orudire Imana ishaka, muri gahunda y'icyo Imana yifuza gukora. Cyo nkundira umwuka wera, nicyo nkundira umwuka wera w'Imana. Haleluya! Iri jambo riraryoshye cyane. Usubiye kuri 26 baravuga ngo uko ni ku mwuka wera adufasha mu ntege nke zacu. Iyo ugiye kureba iri jambo, umutwe w'amagambo waryo uravuga ngo imibereho mishya y'abari muri Kristo Yesu. Ni ukuvuga ngo imibereho mishya y'abari muri Kristo Yesu nuko bemerera umwuka wera akabafasha gusenga, nuko bemerera umwuka wera bagakorana mu gusenga, nuko bisunga umwuka wera bakagendana mu gusenga. Ni ngombwa ngo twifashishe umwuka wera mu gusenga, kuko umwuka wera azabasha kutwereka icyo Imana yifuza, kuko umwuka wera azabasha kuduhumura amaso tumenye ngo ikigezweho niki, ikihutirwa niki. Hari n'igihe tuzindukana ibintu kubisengera, ariko umwuka wera akakubwira ati no, icyo si cyo cyihutirwaga, dore ikihutirwa niki. Ibi wazanye ni byiza, nta n'ikibazo, yenda waza no kubisengera nyuma, atariko dore sengera ibi nibyo byihutirwa. Ibyo bikunda kubaho rwose, cyane cyane iyo umuntu yimenyereje kubana n'umwuka wera, akamwemerera, akasengana nawe, akemerera ko umwuka wera aza akamufasha mu gusenga, kuko ni umufasha twahawe, tugomba kumwemerera. Ni umufasha dufite, tugomba kureka nyine akadufasha. Imana Data iri mu ijuru, Yesu yasubiye mu ijuru, umwuka wera niwe turi kumwe hano ku isi, azi ibyo tubamo. Noneho umwuka wera turi kumwe hano ku isi, ikindi kinejeje ni uko umwuka wera atura muri twe. Ngo imibiri yacu ni isengero z'umwuka wera w'Imana, ni uko umwuka wera atura muri twe. Rero niba umwuka wera w'Imana atuye muri twe, akaba ari muri twe, akaba abana natwe, akaba ari muri twe tugendana nawe, tumwemerera dufashe, tumwemerera dusengere, tumutumira aze asengane natwe mu masengesho yacu. Tumubwire ngo mwuka wera ngwino dusengane, mwuka wera ngwino ndakwifuza, ngwino mfashe muri aya masengesho. Niwe mufasha nahawe, ngo kuko tutazi uko dukwiriye gusenga. Twebwe hari n'ibyo tutaba tuzi, twebwe hari n'ibyo tutabasha kumenya, uko nitwinjira hari aho tutabasha no kugera mu kirere cy'umwuka. Ariko umwuka wera w'Imana hose agerayo, mu nama z'ijuru agerayo. Akaba ariho hahandi ujya kumva arakubwiye ariko ijuru ryanze kukugirira iki ngiki, ni urugero. Ukabura bimenye, ukavuga ati ugashima Imana. Ni umwuka wera ubikora. Cyangwa ukavuga ariko hari igitero runaka gisengere gikureho, ni umwuka wera ubidukorera. Iyo twiyemenyereje kubana nawe rero, gusenga biratworohera. Iyo twamwemereye gusenga biradufasha. Iyo twamwemereye bituma binaturyohera, nitunanirwa. Ahubwo tuva mu bwiza bwo gusenga tujya mu bundi, tuva mu bwiza tujya mu bundi, dusubizwamo imbaraga, dukomeza. Kubera iki? Uko twemereye umwuka wera w'Imana ngo azadufashe. Ni ukuvuga ngo hahandi twari kunanirwa, umwuka wera w'Imana we niwe uhafata. Hahandi tutari kubishobora, umwuka wera w'Imana niwe uza akaba ari usenga mu cyimbo cyacu. Ngo kandi irondora imitima izi iby'umwuka wera, ngo izi iby'umwuka wera atekereza.
Haleluya, kuko umwuka wera uva ku Mana. Umwuka wera datarazi ibyo umwuka wera w'Imana. Haleluya, niyo mpamvu umwuka wera asabira abera nk'uko Imana ishaka. Umwuka wera aradusabira, umwuka wera aradusengera, umwuka wera niho iminiho itavugwa ku bwacu. Ndagira ngo twimenyereze kubana n'umwuka wera, twimenyereze gusengesha umwuka wera, twimenyereze kuganira n'umwuka wera, twimenyereze kugendana n'umwuka wera, twimenyereze kugisha inama umwuka wera. Tumutumire mu masengesho yacu, tumubwire ngo umwuka wera ngwino bane nanjye, ngwino muri aya masengesho, ngwino. Umwuka wera w'Imana numwemerera azabana nawe, numwemerera azagufasha, numwemerera azajya gusengera, muvugane, kuko ari kumwe natwe, ni umufasha. Reka ibyo byari duhereze umwuka wera, tumubwire ngo ndi gusenga ariko umwuka wera ndagira ngo uzufashe. Uyu munsi twemerere umwuka wera, ubwire umwuka wera ngo umwuka wera nsengera. Ni ukuvuga ngo we ntabwo ariko ufunga umunwa, nawe urasenga, ariko umwuka wera akadufasha. Ni ukuvuga ngo twebwe turatangira, umwuka wera akaza kudufasha. Ntabwo tubimuterera, ntabwo tuza ngo tubirambikaho, oya, ahubwo tugira icyo dukoze, umwuka wera akaza kudufasha, akaza kudushyigikira muri bya bindi turimo. Turasenga, umwuka wera akaza kudufasha, kuko we ni umufasha twahawe. Haleluya, reka dusenge. Papa uri mwiza, Yesu uri mwiza, Papa waduhaye Yesu. Yesu turagushimiye ko ugiye kugenda mu ijuru, utadusize gutyo, utadusize nk'imfubyi, ahubwo waduhayeho umwuka wera nk'umufasha, ngo adufashe mu buzima bwacu bwa buri munsi, adufashe ndetse no mu gusenga, adufashe, adusengere, atubashishe, abane natwe. Mwuka wera w'Imana, uyu munsi udusengere, udusengere, utuvugire imbere y'Imana, uzusengane natwe uyu munsi mu masengesho yacu, uzunihane natwe iminiho, uze mu izina rya Yesu, mu mwuka wacu, mu migenzereze yacu, mu mikorere yacu. Mwuka wera w'Imana, gusenga kwacu uzukube mu uyu munsi, gusenga kwacu uzutubashishe, gusenga kwacu uzukuyobore, gusenga kwacu Mwami k'uyu munsi umuntu wese ahubwo ari busenge, Mwami umwuka wera w'Imana urushaho kudufasha. Haleluya, haleluya, haleluya. Uhumura amaso yacu tubone mu mwuka, utugenderere mu izina rya Yesu, kuko wowe ureba mu mwuka ugera hose, nta nahamwe uhishwa. Hoya ntibibaho. Mwuka wera w'Imana mu nama z'ijuru zibamo, ndetse n'ibyateguwe kuzimu by'ibitego byose urabibona. Niyo mpamvu wowe uba uhagaze hose, uba uhagaze hose. Mwuka we wazuye Yesu mu bapfuye, turagufite, twaraguhawe. Haleluya. Mwuka wera w'Imana udusengere uyu munsi, udusengere. Mwuka wera w'Imana utuvugire imbere y'Imana Data, udufashe. Mwuka wera w'Imana uduhishurire, kandi gusenga kwacu kubera Imana Data umubavu umuhumurira, gusenga kwacu kube mu mucyo wawe. Mwuka wera w'Imana urakoze. Mwuka wera w'Imana aho turi bujye hose, ibyo turi bukore byose mu masengesho yacu dufashe. Mwuka wera w'Imana utubashishe. Mwuka wera w'Imana we mufasha twahawe, turakwemereye ngo udufashe. Aho twari twararushye turi kwisengera, aho hose ubu turabimenye, kari wowe udusengera, kari wowe udufasha. Turatangira hanyuma tukakwemerera ukaza ugasengana natwe, kubera ko wowe ntago ujya wijyana mu bintu, ahubwo iyo tuguhaye, iyo tuguhamagaye uraza, ukuri muri twe. Iyo tukubwiye ngo korana natwe urakora, iyo tukubwiye uratwumva. Mwuka wera w'Imana urakoze. Haleluya, haleluya. Mwuka wera w'Imana niwe utransforma ibyabereye mu mubiri ukabitransforma mu mwuka, ibyabereye mu mwuka ukabitransforma mu mubiri bikatugeraho. Haleluya. Ni wowe, n'ubundi ukore, n'ubundi udufashe mu masengesho yacu. Ndagushimiye Yesu ko waduhaye umwuka wera. Ndagushimiye Yesu ko tutari kuri iyi si twenyine. Ndagushimiye Yesu ko tutarorongotana. Ndagushimiye Yesu ko tutazananirwa kubera ko dufite umwuka wera udufasha. Ndagushimiye Yesu ko tutazayoba kubera ko dufite umwuka wera utuyobora. Ndagushimiye Yesu ko waduhaye umwuka wera ubana natwe,
uba muri twe umunsi ku munsi. Haleluya. Urakoze Yesu, warakoze Yesu, warakoze kudutekerezaho, warakoze kutwibuka, warakoze kumuduha umufasha, umuhoza, ingwate, wamudutangiyeho ingwate. Ushimwe ko dufite umwuka urusengana natwe, kandi icyiza asenga iby'Imana ishaka kuri twe. Hari igihe twashyiramo amasantima, hari igihe twashyiramo ibyifuzo byacu bitewe na situwasiyo turimo cyangwa n'ibihe turi gucamo, ariko umwuka wera niwe umenya igikwiriye, icyo Imana Data yifuza kuri twe. Urakoze mwuka wera. Haleluya, amen. Shalom shalom, umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Wibuke gusangiza n'abandi iyi video.